nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze inshuti bavandimwe duhuriye ahangaha. Imana ibaha umugisha. Uyu munsi hari ikintu ngira ngo tuvuganeho gisa nkaho ari ubwiru, ariko ngira ngo mufungure intekerezo, mufungure n'amaso, iki kintu tukirebe neza. Duhereye mu byanditswe byera tubona ko buri kintu cyose cyagiye kibaho cyagiye kigira ingurane usibye agakiza ka Kristo. Twahereye ubuntu ntacyo tubanje gukora, ariko ubundi busanzwe ibindi bintu byose twagiye dukora twagiye tubikora, ariko tukabikora hari icyo tugomba gutanga. Kugira ngo turye tugomba kuba twakoze, kugira ngo tugire icyo tugeraho tugomba kuba dufite ikintu nyine twatanze. Kandi nako gakiza ka Kristo kugira ngo tukabone byabaye ngombwa ko haboneka igitambo. Kuri iyi nshuro rero hari icyo ngira ngo tuvugane. Abantu benshi hari ibiri kuba batarimo barareba, cyangwa se baba banabibona bakabyakira nk'ibintu biri aho ngo bisanzwe, ariko reyero makaba atari ibintu bisanzwe, ahubwo hari aho bishaka gukura abantu, hakaba naho bishaka kubageza. Mutinda ashaka kuvuga iki rero? Dufite ikibazo cy'abantu bari kwinjira mu bintu batazi, batabanje kubitekereza, batabanje kubisengera, batabanje kubijyaho, navuga ngo umugambi n'inama n'Imana, bagapfa kubikora uko biboneye. Ariko ndababwiza ukuri ko abantu babikora gutyo nta nama babanje kugisha ijuru, bazisanga mu mutego, ndetse umutego ukomeye. Muti ndashaka kuvuga iki rero? Buriya niwumva, reka noneho mbiclarifyinge neza, nuramuka wumvishe sosiyete runaka y'itumanaho iri kuvuga ngo simukadi ni ubuntu, burya ntago simukadi ziba ari ubuntu. Oya, reka mbisubiremo. Niwumva sosiyete y'itumanaho ivuga ngo simukadi ni ubuntu, muze tubabarure tubahe simukadi. Burya simukadi ntago aba ari ubuntu. Muzi icyo wakigambiriwe? Iyo wamaze kuba registered, wamaze kwibaruza, wamaze gutanga imyirondoro yawe, bakaba banagufotoye, bakaguhereza simukadi yawe, bivuze ngo uba winjiye muri controle yabo, baba bagiye kugukontorora. Impamvu byizwe ko simukadi bayiguhereye ubuntu, ariko byanze bikunze uzagura amayinite, uzagura megabyte, uzakenera kuyikoresha, kandi ibyo uyikoresha birasaba ko ba nyiri ukuyiguha bagomba kuba babigenzura. Ntago nzi niba urugero ntanze murwumvise neza. Simukadi ngo ni ubuntu, ariko wajya kureba ugasanga bo abari gucuruza simukadi icyo bashaka nuko winjira muri systeme yabo gusa kugira ngo bagukontorore. Numara kugura simukadi yabo uzakenera guhamagara uhamagaje ya simukadi baguhaye, bivuze ngo uzakenera kugusohora amafaranga yo kugura amayinite, uzasohora amafaranga yo kugura megabyte, uzasohora amafaranga. Ni byinshi ushobora gukoresha iyo simukadi, ariko bigusaba ko ugomba kuba wihaye ba nyiri simukadi. Natwe rero beyond simukadi, cyangwa se hanyuma ya simukadi, hari ibintu byinshi turi kubona bivuga ngo ni ubuntu. Dushobora kuba tubikuye mu bavandimwe bacu, dushobora kuba tubikuye mu nshuti zacu, dushobora kuba tubikuye ku babyeyi, cyangwa se tubikuye no kuba dufiteho ubushobozi. Mu byumve nyine ku murongo biriho, cyangwa se tubikuye no kuba dufiteho ubushobozi. Abo iyo umaze kwinjira mu rugo rwabo, uba usabwa kugendera ku mategeko n'amabwiriza. Bivuze ngo niba hari ibyo turi kubona bimeze nk'aho ari ubuntu, ikibazo si ubuntu, ahubwo target ni twebwe. Ikibazo si ubuntu, ahubwo target ni twebwe. Kambisubiremo, ikibazo soka ibyo bashaka kudukorera cyangwa bashaka kuduha ari uko ari ubuntu, ahubwo banze kubishyiraho igiciro
kugira ngo tugende tugiye kubifata, twinjire mu ruzitiro rwabo ruteretsemo bya bindi rutazatwemerera gusohoka. Ntabwo mbizi niba iki kintu murimo muracyumva cyangwa se muri kucyumvira ku murongo kiriho. Ndabizi neza ko rimwe na rimwe nyine hari ijambo umuntu avuga rikamukoraho, ariko reka twiganirire. Basi ni muri byo ndi kubabwira muri kubyumva? Mbese buri ntambwe yose muteye mu iterambere turi kugezwaho, muri kuyishyira imbere y'Imana ngo aba ariyo iyiyobora? Buri jambo ryose ugiye kuvuga muri iri terambere turi kwerekezamo, imyanzuro yose uri gufata muri iri terambere uri kwerekezamo, uri kurishyira imbere y'Imana ngo aba ariyo igufatira imyanzuro, cyangwa wahumye amaso uri kwinjira buhumyi? Dufite ikibazo cy'abantu bacu barimo barinjira mu bintu batazi. Iterambere ryose ribonetse abantu bakaryinjiramo batabanje gutekereza, nta no kuzuyaza. Akabaye kose abantu bakirukankira kukinjiramo. Ibitangajwe byose abantu bakirukankira gufata, nyamara bataziho aho ibyo bari gufata biri kuberekeza. Ndagira ngo mbabwize ukuri ko ibintu byahinduye isura. Amazi ntakiri yayandi, kandi ibitugenderera nitwe bishaka. Birasaba rero ngo niba twamaze kumenya ko ari twe bishaka, biradusaba ngo intambwe yose duteye tuyiterane amakenga n'ubwitonzi, kugira ngo tutazicuza ku myanzuro turi gufata ubu ngubu, tukazisanga mu kazitiro tutazabasha gutoroka ngo dusohokemo. Munyumve, mwongere munyumve, bwoko bw'Imana, ndabasaba gutera intambwe mwigengesereye ku myanzuro muri gufata mu bihe turi kwerekezamo, cyane cyane ibyitwa iby'iterambere, yaba ibyo riri kutuzanira cyangwa se ibyo rizatuzanira. Turugarijwe, ariko abantu bacu ntago babibona. Basa nk'abipfuza agatambaro mu maso, nkaho ntacyo ibihe turimo bibabwiye. Nyamara abadashishoza ngo babe maso kandi bitondere ibihe bari kwinjiramo, igihe kizagera bicuza umwanya batakaje wo kutita ku bintu. Niyo mpamvu nsaba ngo abantu bacu, mwebwe munkurikiye, dukwiriye gutera intambwe zacu twigengesereye, kandi mbere yo kuzitera tukabanza tugasaba Mwuka Wera ngo abe ari we uziyobora kugira ngo tutayoba. Muzi impamvu? Isi yamaze gusheta imitego hirya no hino, ku buryo ukwepera hamwe ugafatirwa ahandi. Niyo mpamvu bisaba ko umuntu wese ushaka kugira icyo ageraho, birasaba ko yiyanzuza. Ndavuga mu by'ubu bugingo. Nyamara uko kwiyanzuza hakabaho ubwo gushobora kutuganisha mu gutakaza indangagaciro za gikristo no kubura ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mvuze ngo abantu bacu bakwiriye gutera intambwe bigengesereye ku myanzuro yose ya buri munsi bifuza gufata. Imyigaragambyo mugenda muyibona hirya no hino, rimwe na rimwe bikatuzanira akavuyo mu mitwe yacu, tukumva nyine tubuze icyo dufata n'icyo tureka, ariko Yesu arahari ngo atuyobore. Icyakora kugira ngo Data wo mu ijuru atuyobore, birasaba ko tugomba kuba twaramaze kwiyanzuza, twaramaze gufata imyanzuro ntakuka kandi idasubirwaho. Niyo mpamvu nongera kubisubiramo nsaba ngo abantu bacu bose aho bari, nyabuneka, iki ni igihe cyo kujya ku mavi, tugasenga, tugatakamba, tugasaba Imana akaba ari ituyobora mu byo dukora byose, tugasaba Data wo mu ijuru akaba ari uyobora intambwe zacu zose.
Jyewe iyo mfunguye amaso nkitegereza mbona inzira zose zo kunyuramo ku bwacu nk'abadivantisite b'umunsi wa karindwi zifunze. Ntago mbizi niba nawe ibyo mvuga ubireba, ariko bisa nkaho amayira yacu bamaze kuyafunga kugera ku rwego rw'uko igisigaye mu mitwe yacu ari akajagari n'akavuyo k'imyanzuro dushobora gufata twibaza ngo mbese ibi bihwanye no kwizera kwacu ngo tubifate cyangwa birahungabanya kwizera kwacu. Abenshi bafite ubwoba bwo kugira ibyo binjiramo kubera ko batekereza ko babyinjiyemo bashobora kuzabura ubugingo buhoraho, ariko kandi bakagira irindi jwi ribongorera ribabwira ngo ahari ubanza ntacyo bitwaye, none mwakanga kubikora kandi ntacyo byari bitwaye. Ngako akajagari umwanzi ari guteza mu bwoko bw'Imana. Ariko dufite Yesu, umwe wayoboraga Abisiraheli mu nkingi y'igicu, nijoro akababera inkingi y'umuriro. Uwo arahari ngo atuyobore, ariko ntago byoroshye nubwo bimeze gutyo. Ibyo mvuga murabizi, murabireba. Iterambere riri kwirukanka, ubwenge bukorano burimo burarushaho gukataza kugira ngo buyobye abizera. Imitego yo gufata abana b'Imana kugira ngo batazemererwa kugura no kugurisha irimo iragenda ishyirwa hirya no hino. Uzahungira he? Mbese tuvuge ko ari rye jyenyine witegereza nkabona inzira zifunze, cyangwa nawe ni kubibona? Niba ari kubibona, nyemerera tujyane muri iri sengesho dusaba Imana ngo ituyobore. Reka dusenge. Data mwiza, mubyeyi dukunda kandi ukiranuka, imbere yawe twisuzumye turareba tukabona inzira ntazo. Ntago tworohewe, umwanzi yamaze kugotagota hirya no hino. Niyo mpamvu tumanitse amaboko tukwinginga ngo uze abari uyobora intambwe zacu, kandi utubere nyambere mu gufata imyanzuro myiza kugira ngo tutishuka tukihenda ubwenge. Isi iraturebera ndetse yiteguye kudushungera. Data, niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo udufate ukuboko utwambutse uyu muraba uturi imbere tureba, utwambutse inyanja. Njyewe na mwene data ukuri iki cyigisho duha umugisha kandi uduha imbaraga. Uturinde akajagari umwanzi ari guteza mu mitwe y'ubwoko bwawe, kuko utamenya imyanzuro dukwiriye gufata. Ahubwo reka kuganza kwawe, imbaraga yawe aba ari byo biba muri twe. Ngaho tugirire neza, uyobore intambwe zacu kugeza mu bwami bwiza bwo mu ijuru. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo turakoze. Amen.